Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mwese abakurikiranye Kwizera Yesu TV. Amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Turabashuhuje mwebwe abakunzi b'ijambo ry'Imana, kandi Imana ibaho umugisha kubwo gukunda ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana rifite imbaraga, rifite ubutware n'ubushobozi, ijambo ry'Imana rigira ububasha, ijambo ry'Imana rirahindura, ijambo ry'Imana ryomora ibikomere, ijambo ry'Imana rirahumuriza, ijambo ry'Imana rirakomeza. Nibyo kurya bitunga umubiri, kandi burya ijambo ry'Imana ritunga ubugingo, ariko niyo umuntu afite ijambo ry'Imana n'umubiri we umera neza. Hanyuma turabashuhuje abakurikirana Kwizera Yesu TV muri mu gihugu cy'u Rwanda, turabashuhuje abakurikirana Kwizera Yesu TV muri mu bihugu by'abaturanyi, muri mu bihugu bya Afrika, aho muri Amerika ya ruguru n'iyepfo, muri Europe no muri Australia. Turabashuhuje mwese mu izina rya Yesu. Reka turebe ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umubwiriza, umubwiriza ibice 11, umurongo waho wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Ngewe reka nongere wenda mbibwire, nubwo ntari umushyitsi kuri iyi channel, ni twamukesha Imana Emery itanzwe ku izina rya Mama Charlene. Yego. Hanyuma titre iravuga ngo kora ibyiza ugifite uburyo, ni nayo ntego y'ijambo. Kora ibyiza ugifite uburyo, nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ubigabanye 7 ndetse n'8, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyari byo. Iyo ibicu byuzuwemo n'imvura yisandaza ku isi, kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikazi, aho kiguye niho kiguma. Okay, ariko intego y'ijambo nashakaga, nubwo somye amagambo menshi bitari ngombwa, navugaga ngo kora ibyiza ugifite ugifite uburyo, nyanyagize imbuto yawe ku mazi, kuko igihe kiki nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ubigabanye 7 ndetse n'8, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyari byo. Gukora ibyiza ugifite uburyo. Kora ibyiza ugifite uburyo. Nimureke mbabwire, mbazaniye intego yo kubabwira ngo kora ibyiza ugifite uburyo. Iki gitabo cy'umubwiriza cyanditswe n'umunyabwenge witwaga Salomo, afitemo amagambo yagiye avuga akomeye. Salomo ni umuntu witegereje iby'isi. Salomo yari iyi si, Salomo yari ubuzima, Salomo yabaye umwami. Umwami Salomo yabaye umuhanga, umunyabwenge. Bibiliya ivuga ko nta muntu wigeze ahinduranya imyambaro kandi y'igiciro nka Salomo. Bibiliya ivuga ko nta muntu wigeze atunga ubusitani bwiza nka Salomo. Bibiliya ivuga ko umwami Salomo yatunze abagore beza kandi atunga abagore benshi. Umva ngo yagiraga ibintu, yagiraga ubusitani bw'indabo, yagiraga imirima y'ibiki. Umva, Salomo ni umugabo wariye neza mu isi y'ababaho, ni umugabo waryamye ahantu heza mu isi y'ababaho, ni umugabo wari urimbye kandi akaba umuhanga w'umunyabwenge. Amaze kuzunguruka abagore bose yari yarashatse ngo ni 1000, ariko mana we, amaze kuzunguruka abo bagore 1000, amaze kwicara mu busitani bwiza bwari mu indabo z'amoko yose, amaze kunywa amavino y'amabara n'amoko yose, amaze kurya ibyo kurya byiza, arara ku buriri bwiza, akararana n'uwo ashaka, amaze kwambara neza w'igihangange. Bibiliya ivuga ko nta muntu ku isi yababaho uzatunga, azagira ubutunzi ngo ageze aha Salomo. Ijambo riturutse ku munyabwenge, ujye uritega amatwi. Ijambo ubwiwe n'umuhanga, ujye urishyira mu mutima, urizirikane. Salomo yanditse iki gitabo, agiramo amagambo muri iki gitabo cy'umubwiriza, agiramo amagambo yo kubwira abantu ngo iby'isi byose ni ubusa. Yari amaze kubizenguruka, yari amaze kuzenguruka iby'isi, yari amaze kurya isi. Ureke mwebwe ukubitamo mitsingi 2 nawe ngo ubwo wanyweye,
washaka abagore babiri nabo badashingute nanjye nabahamije wasohokana n'umukobwa witukuje w'inzobe uti nanjye nabemeje watura muri kadasteri uti ndabarangije wakorera ibihumbi magana ngahe ukica agasozi nje kukubwira ijambo ryavuzwe n'umugabo witwa Salomo Bibiliya yaravuze ngo nta muntu uteze gukira mu isi nka Salomo ni amagambo yanditswe nawe kubw'ubuhanga yari afite amaze kwitegereza rero yavuze amagambo menshi ariko avugamo n'ijambo rivuga ngo ibyiza iby'isi byose ni iki n'ubusa nuko yaramaze kuvuga yuko ngo nta kamaro n'ubusa gusa hanyuma ikindi cyakurikiyeho yakomeje kuvuga ngo ujye ukoresha iminsi imbaraga zawe ukiri umusore ngo ujye ukoresha iyo minsi yawe iminsi yawe y'ubusore iminsi mibi itaraza ariko hano twumvise amagambo avuga ngo nyanyagize imbuto zawe ku mazi uyigabanye umwe cyangwa cumi na bangahe umwe cyangwa bangahe ngo kubera yuko utazi icyago kizagira gute kizatera nje kukubwira ngo ntaguzi aho uzakirira ntuzi ahari umugisha wawe ntaguzi ahari iterambere ryawe ntaguzi ahari umugambi w'Imana ntaguzi ahana Imana izagukiriza ubushomeri ntaguzi uwo muzashakana ntaguzi uwo muzabyarana ntuzi aho uzashinga iduka ntuzi aho uzasazira narinje kukubwira ngo ujye ukora ibyiza ubikorere buri wese utarobanuye ku butoni ntuzi uwo amasaziro yawe ntaguzi aho uzasazira ntuzi aho abana bawe bazasazira ntago ubizaho ubucuruzi bwawe buzagera nibyo uri umunyacyubahiro ntuzaho amateka yawe zarangirira nagira ngo mbwire abantu mwigize abahanga mwumva ko mwapangana amadiru nabo muhuje amakashi kumva ko abantu bakwiye kwicara muri saro yawe ari za mbyeyi baba VIP gusa ntago ubizi iyo VIP kizavamo nta nubwo uzi wa wundi usuzugura uko bizagenda nagira ngo nkubwire ngo kora ibyiza ugifite uburyo unyanyagize imbuto yawe ngo kuko erega nta wamenya aho uzasarurira ujye ubiba ahantu hose ntukarobanure ku butoni ngo ugire ibyo ushyiramo imbaraga ngo ibindi ushyiremo intege nke ugira abo witaba kuri telefone abandi ujye ubikupa ubakupa ubashaka ugira buha umwanya mubonane abandi ubihorere njyewe hari ibintu bijya bintangaza hari abantu babaho mu isi y'abazima akaba ngo ni umuntu w'umunyacyubahiro ngo akabaho ngo ni umuntu ukomeye uteye ubwoba w'igihangange ngo kumugeraho bikaba bigoye uzi ko ngo hari abantu b'abakozi b'Imana cyangwa n'abandi bari muri ubu buzima ngo kubageraho biragoye ma kubageraho bigize gute biragoye bica mu nzira ndende nyinshi n'ukuri hari abantu ko kubukwiye kutabona mu buryo bworoshye bitewe n'abaribo ariko hari abandi bantu baba bakwiye kwiyoroshya abantu bakababona nimba umuntu agukeneyeho serivisi wikuriza ibiciro ngo uri umuntu w'umuhatari ngo uzi gukora ibintu ngo mu gihugu niwe wa mbere ngo udahari ibintu byapfa buryo udahari ntibyapfa kuko nawe aho uri hari abakubanjirije bari babizi nyamuneka nimwiyoroshye ntaguzi uzakugirira umumaro ntaguzi uzaba uw'agaciro ku buzima bwawe ntaguzi ahantu uzagera naringiye nkubwiye ngo iwibere umuntu mwiza wibera umuntu mwiza ubane n'abaciriritse ujye ubana n'abakomeye ujye ubana ndetse n'aboroshye ujye ubana n'abatarize ubane n'abo bize ujye ubana n'abakene ubane n'abakire wigire wigabanye abantu mu byiciro ukora ibyiza ugifite uburyo ntaguze amasaziro yawe wasanga amasaziro yawe ari muri gereza wasanga amasaziro yawe ari mu bitaro wasanga amasaziro yawe ari ku gisasiri wewe mu rugo wasanga uzasaza nta mwana ugifite wasanga uzasaza umugabo nta ugihari wasanga uwo mugore azaba adahari inshuti zikugaragiye wasanga zidahari kora ibyiza kandi ubikorere bose umuntu wese mubanye ntukagire icyo upfa nawe ku bwawe ruhande ujye ubana n'abantu bose amahoro nujya kwakira umuntu ntukarobanure ku butoni ujye ugirira neza abantu bose ntakagire abantu bakuvuma wowe ku bwawe ruhande ugire neza ukora ibyiza ikindi abantu mubaho mukabaho nk'abatazava inaha kandi inaha tuzahava rwose inaha tuzahava inaha tuzagenda tuhasige
tuzashaka ubundi buzima, hari ahandi hano tuzaba. Mujye mubaho mwambaza Imana umuremyi wawe, umuragize ibyo mu masaziro yawe, umuragize ibyo mu minsi yawe iheruka. Ya minsi iheruka hoziya, ya minsi iheruka iriya korali ya Jehova Jid, ya ndirimbo baririmbye ngo ku munsi wawe wa nyuma uzaba uri hehe. Hari aho bazavuga amagambo, bavuga ukuntu wari umuntu mwiza, bavuge ko wari igitangaza, bavuge ko wafashije abantu, umva banarire bagushakira isanduku nziza, bagushyingura ahantu heza, barire rwose bakora utuntu twiza. Ariko hari icyumba uzageramo, ugomba kuzabonaniramo n'umuremyi wawe. Hahantu umugore wawe hazaba yagupopeye, hahandi abana bawe bazaba bagusezeye, hahandi inshuti zawe zizaba zagusezeye, niho uzaba usigaranye n'Imana muri babiri. Noneho ndi kumva nakubaza ngo umunsi uzaba uri wowe n'Imana, fotora ikiganiro uzagirana n'Imana, hita ugitekereza ikiganiro muzagirana. Imana utajya usenga mu minsi yawe yo kubaho, wanayisenga ukayisenga kuko ibibazo byakwishe, wanayisenga ukayisenga kuko wugarijwe n'ibikomeye, ukayisenga kuko ugiye guhomba, ukayisenga kubera ko imari yawe itari kubona abakiriya, ukayisenga kuko amafaranga ari kugushirana, mukayisenga kuko bagiye guteza cyamunara, ukayisenga kuko utangiye umushinga w'ubukwe, ukayisenga kuko utwite ugiye kubyara ariko ndabakunda, ukayisenga kuko ubona ubutunzi buri kugabanuka, ugatangira kuyisenga kuko ubona abana batangiye kukunanira, ukayisenga kuko ubona baguhagurukiye, ukayisenga kuko umaze kubona ko imiryango ya gereza ikinguye, ukayisenga kuko bakubwiye ko ufite diyabete, ukayisenga kuko batangiye kukubwira ngo umwijima warangiritse, ukayisenga kuko ubona ubuzima buri kugucika, ukayisenga kuko ubona uri mu marembera yo kubaho. Ariko nje kukubwira ngo iyo Mana hari icyumba kimwe muzaba muri kumwe muri babiri, nutangira utegure. Imana izaba yateye agatebe imbere yawe, muzaba mwicaranye muri babiri, ntago izakubwira ngo subira mwisi ujye gutunganya ibyo utatunganyije. Ni icyumba gikomeye kandi giteye ubwoba ku bantu batayisenze bagihumeka. Nta jambo Imana izakubaza ngo ubone icyo uyisubiza, kubera yuko Imana ibyo yagombaga gukora yarabigukoreye. Imana yaguhaye uburinzi ntacyo uyikwatse. Imana yakurindiye mu byaha bikomeye ndetse biteye ubwoba. Izakwishyuza uwo munsi, izakubwira ngo mbese ko nakurinze nta kiguzi umpaye, mbese ko nakesheje amajoro yawe menshi, mbese ko naguhaye gucuruza no kunguka utasenga, mbese ko nagiriye neza abana bagukomokaho, mbese ko narwanyije ababisha bawe, mbese ni iki wankoreye? Ni icyumba kizaba kirimo umwijima ukomeye, ni icyumba kizaba giteye ubwoba, ni icyumba uzicaramo wicuze, uvuga uti iyo ncuruza ariko nkanasenga, uvuga uti iyo ndeka gukora ibyaha nkubaha Imana. Ni icyumba cy'umubabaro, ni icyumba cy'agahinda, ni icyumba giteye ubwoba, ni icyumba kizagusubiza mu mateka y'imyaka yose wabayemo. Iyo winjiye mu rusengero ntibakwishyuza, ariko iyo winjiye mu kabari urishyura. Reka nkubwire, iyo ugiye kuganira n'umuntu ukomeye hari igihe ubanza no kugura inkoko kugira ngo abashe kumva imishinga yawe, ariko kuganira n'Imana ntibyishyuzwa. Yewe nagira ngo nkubwire ngo kutazi imbere yawe bihari, nje kukubwira ngo nyanyagize imbuto zawe. Imbuto nkubwira kunyanyagiza ntago ari iz'ibishyimbo, ntago ari iz'amashaza. Nyanyagiza imbuto zawe, nyanyagiza imirimo myiza. Yewe niwibera umuntu mwiza, girira neza imfubyi, girira neza abapfakazi, girira neza abadafite ipfo na ruguru, girira neza abadafite ababitaho, girira neza abababaye. Ibyo bintu nubikore, nyanyagiza izo mbuto mu bana utigeze ubyara, nyanyagiza izo mbuto
muri ba bakozi bawe zinyanyagize mu baja bawe n'ababajajabyi bawe wavanye ahantu hatandukanye zinyanyagize muri ba bantu urusha ububasha babandi ushatse wanabica bagashiraho babandi urusha imbaraga nyanyagize imbuto mu bapagasi bawe nyanyagize imbuto mu bashumba babandi bakuragirira inka nyanyagize imbuto muri ba bagore babandi birwa bacuruzo agataro baza kukubwira ngo ngurira inyanya zinyanyagize mu bantu utabyaye zinyanyagize aho kandagira naho unyura nyanyagize imbuto mu kazi ukora yewe gira neza uharanire kuba umuntu mwiza kuko ntaguzi iminsi yo kugotwa yawe uko uzabumeze mureke mbabwire abantu mwe benshi mwamushaka gukira no gutera imbere ku mbaraga ntago Imana ifite ibyo gupfa ubusa n'ibyo kujugunya nimba ushaka umugisha wagombaga kuwukorera uri kubwira Imana uti Imana mpa igishoro kubera ko kiri kunshirana izaye kubwira ngo ugicuruza wafashije bangahe wayikoreye iki mwirirwa muvuga ngo ibya cumi n'amaturo n'ibyo abapasiteri birira gusa ntago abapasiteri n'abashumba n'abantu bose ari abaryi b'amafaranga harimo n'abakozi b'Imana bakorera Imana mu kuri no mu mwuka bagomba kugirirwa neza uti Imana ubutunzi bwanjye buri kunshirana izakubaza intebe waguze mu rusengero uko zingana uti Imana ibihombo birimo biranyataka izakubaza ibyuma waba waraguriye abacuranzi abaririmbyi mu rusengero uti Imana ndimo kurangura mpenzwe nkacuruza mpomba Imana yo mwijuru izagukubita imibare izagukubita imibare ntago ari mwe muzi kubara gusa ntago Imana ifite umugisha wo gutagaguza hari byinshi izakubaza niyo mpamvu nkubwira ngo numba na wahombye ntuzirukire mu masengesho oya hoya ntabwo amasengesho ashobora kukungura ahubwo nuhomba uzarebe igihe wacuruza gurebe ibyiza wabo warakoreye abantu hanyuma ugende imbere y'Imana nushaka ntuzapfuka muzicare uzayiterera intebe hano wicare muganire uyibwire uti mu gihe cya COVID hari abantu nagaburiye uyibwe ngo mu gihe cya COVID hari abantu nahaye ibyo kunywa n'ibyo kurya ubabwire ubibwe ngo abanyeshuri batangiye hari abana b'imfubyi nishyuriye amashuri ugira umurimo umurikira Imana uyereke icyo rero icyo ni Imana ishingiraho ikongera kukubakira ibindi ariko sereka nkubaze uzicara mu mishinga yawe wubaka amazu yigwizeho imitungo yirundo murireho ugabira abo wabyaye ugabira uwo washatse ugabire famiye kandi mureke mbabwire hanze aha hari abantu bababaye bari abana bari mu muhanda eregamo bakoreho umugisha bahava hanze hari abantu bababaye bari muri gereza babuza babasura hari abantu bababaye bari kwa muganga barwaye indwara zidakira batagira ababagemurira hanyuma rero wirirwa wicara numara guhomba wishyuza Imana kandi najya ngo nkubwire ngo iyo ufashije umukene ubugurije Imana kuko bari abantu n'abantu Imana ikunda abakene Imana ikunda imfubyi Imana ikunda abapfakazi Imana ikunda abantu badafite shinge na rugero kuko rero abo bantu Imana yabibarujeho yaravuze ngo ndi umugabo w'abapfakazi kandi nkaba se wifubye abatagira shinge na rugero ni njyewe Imana yabo abo bantu iyo bikomeye ukabitaho buryo ubukoreye iki ubukoreye Imana kuko Imana ntabwo izava mu ijuru ngo ize n'ubumana bwayo izana imicari n'amakawunga igende ihabo bagore ahubwo hari abantu ikoresha bakagirira neza abo bantu umuntu wagenjeje gutyo iyo ahombye Imana ntimwibagirwa umuntu wagenjeje gutyo iyo asubiye inyuma yarabikoze Imana ntimutera umugongo niyo mpamvu nkubwira ngo nyanyagize imbuto zawe wishaka gutunga kugaburira abo wabyaye gusa gaburira n'abo utabyaye kubera ko ntuzi abo wabyaye iherezo ryabo nta nubwo uzabutabyaye iherezo ryabo nabonye ibintu byiyuburura mbona isi baye zunguruka mbona ukuntu bari bakomeye boroha mbona ukuntu bari hejuru bajya hasi narabibonye ukuntu abantu bari bahaze basonza nabibonye n'ukuntu bari bashonje bahaga niyo mpamvu nkubwiye ngo
nyanyagiza wasanga abo bantu utabyaye igihe uzaba warabaye umusaza wabona buri bo bazagukurikirana abawe baraguteye umugongo barabaye abanywe b'urumogi barabaye n'abasambanye byo ni ubuzima bwose tujya tubamo hanyuma ndifuza kukubwira ngo nyanyagize imbuto b'umuntu mwiza wiba umuntu abantu banga wiba umuntu utera abantu mujinya wiba umuntu abantu basabira gupfa wiba umuntu umeze nk'igikenya wiba umuntu w'umugambanye wiba umuntu w'umunyeshyari wiba umuntu urakarira iterambere ry'abandi wiba umuntu urakazwa n'ibikorwa by'abandi nuko abantu bibereyeho neza bikakubabaza tugiye gusenga Imana Imana nitukurengere Imana nikwiteho n'ukuri hindura ibikorwa byawe imyaka umaze ku isi umaze gutera imbuto muri bangahe imyaka umaze uri umucuruzi nibangahe bamaze kunguka ku bwawe nibangahe baba mu nzu ku bwawe nibangahe barya ku bwawe nibangahe batera imbere ku bwawe nibangahe bari kwiga mu ishuri ku bwawe nibangahe Nibangahe babaye abakire ku bwawe nibangahe wigishije gucuruza nibangahe wigishije gukora akazi nibangahe bakuboneyeho umugisha nibangahe mu bantu bari gukora nibangahe bari mu ishuri watangiye minerivare nabaye bapfakazi wagiriye neza nizihe mfubyi witayeho kubita umubare wumve mu myaka maze ese ugeze igihe cyo kugotwa ukagotwa n'amaboko ya satani ukagotwa n'ibihombo ukagotwa n'inyatsi ukagotwa ujya muri gereza ukagotwa ujya mu bitaro wumva wajya murirwa uri mu bantu bashaka kujya murirwa uri mu bantu umuntu ashaka gufata akajya muri gereza gusura cyangwa bavuga bati n'igishaka kizagweyo cyangwa bavuga bati n'igishaka kizahereyo tugiye gusenga Imana ifite ubutware n'ubushobozi Imana ifite imbaraga nyinshi zitarondoreka Imana yambaye icyubahiro no gukomera Imana igira neza bugacya bukira umukozi w'umuhanga Imana iteye ubwoba icyubahiro n'igitinyiro cy'abakozi n'abagenzi ntihemuka wacu mwiza kandi muzima turagushimye kandi turakubashye gushimiye iki gitondo n'aya masaha gushimiye ijambo ribohora kandi rigakiza gushimiye neza witabura kwigenza gushimiye kwambaye icyubahiro no gukomera gushimiye kuri umukozi w'umuhanga gushimiye ijambo ryawe ko rigeze kure ndasengera abantu badukurikiranye Imana ndabasengeye mu izina rya Yesu ijambo ryawe niribahindure ijambo ryawe niribaremere ijambo ryawe niribubake ijambo ryawe niribere izima ijambo ryawe niribabage ijambo ryawe niribomore ijambo ryawe niribahumurize ijambo ryawe nirigira umumaro ndagushimye cyane ko byumvise kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo amena mbifurije amahirwe masa yo kunyanyageza imbuto zanyu ku manywa na ninjoro rimwe cyangwa kabiri kandi ku bantu bose kuko utazi biza ibi akaga kagiye gutera hanyuma nimero zanjye za telefone 07 8 5 4 6 8 mukomeze rero mukomeze mukore subscribe kuri Kwizera Yesu TV no kuri Mama Charlene official Imana y'amahoro ibishimire kandi Imana y'amahoro ibaho umugisha amen